Hari benshi bavuga ko amafaranga ariyo soko y'ikibi mwese, ikibi n'amabi yose mwese. Ibyo ntibibure n'ubundi kujyandishwa n'ibyago byitura ko batari bake muri gahunda z'ubugome, gucabiranya ndetse n'intambara bishorwa ku bandi kugira ngo ababitangiza bakunde bayabone menshi amafaranga ahagije, arimo nayo bagira yabo badashobora no kuzayakoresha bibaho mu buzima bwabo ngo zarangire. Abandi bakajya kure bakagira bata amafaranga ni meza, ariko kandi ntabwo ari byose, cyangwa se sinayashingiyeho ibyishimo no kubaho neza. Ariko ubwo ngubwo icyo ni igitekerezo kimwe cyangwa kinaganisha mu murongo umwe gusa wo gukomeza no kwihanganisha abatayagira ngo batuze cyangwa bareke no kwiyahura ubwabyo, abagashakirwa ibindi bitekerezo bitari inyurabwenge nini, nko kuba amafaranga atakubuza gupfa, ushobora kuyagira ariko n'ubundi ugahorana imitima ibunga ukabura n'amahoro, cyangwa ukajya ubure bitotsi niyo waryama ngura rwara n'ubundi niyo wayagira. Ariko urwo ngurwo ni n'uruhande rumwe gusa rw'imitekerereze, kuko ibyo byose bigera no kubatayagira na busa. Si ibyago cyangwa kubaho nabi ko abafite amafaranga n'abatayafite, byose bibabaho, kandi kukigera ahubwo cyajyana n'ububabare bwabyo bwasharira cyane kurusha uko byashyikira abayafite amafaranga yabo. Nyamara kandi mu buzima bwose n'imibereho mwese y'ubu ngubu, abagaragarwaho n'ingeso mbi kimwe n'imyitwarire mibi yose ishoboka n'ibyishorwamo ahanini n'abafite amafaranga kuko menshi, mu gihe abafite make cyangwa se agereranije ahubwo ari bo bahinduka abanyabuntu bashobora no gufasha abandi kwijanisha rinini kurusha nabo batunze menshi. Nyamara iby'amafaranga n'abantu uko bitwara bayafite cyangwa se ntayo bafite, nabyo byihariye ukwabyo, ku buryo no kugira uwo menya neza wakabaye uzi uko amera yafite cyangwa se ntayafite namba. Kuko uruhande rumwe umuziho muri izi zombi, ubwo hari n'indi sura y'uwaba ari we nyabyo budafite utaragira n'icyo yikekaho namba, niba utaramubona kuri izo mpande zombi ayafite, ubundi ukongera kumubona ntayagira. Uwo mwari inshuti cyangwa se mwaranashakanye arakurenga kubera amafaranga, kumva kurenze cyane nta naho abagihuriye nawe. Ni benshi baretse abagabo babo n'abagore bahoranye bakennye, bashaka abandi noneho bajyanye ubwongobwo n'imibereho y'uruzungu rw'amafaranga babonye ku bwinshi, mu gihe abandi nabo bakennye bakabura amafaranga, abari abantu babo bakabahungira kure cyane hashoboka nabwo, kuko ubwo byose ari imyitwarire ijyana n'ingano y'amafaranga buri wese afite, akaba ari nayo amutegeka guca mu nzira zimwe akareka izindi yaho zaca. Ni kimwe n'ubundi n'ibivugwa kandi bimenyerewe ko amafaranga ngo atagura byinshi by'agaciro karenze kuri nyine akayo makashe, kuko ayo ngayo ngo agura ibintu kenshi bifatika bishobora kuboneshwa amaso ukabifata nyine n'umuntu kinke imitungo yose ibaho ndetse n'ibindi biteye uko nguko. Ariko kandi ngo kunezerwa nyabyo byo bigashengera ku bintu bibi imbere mu muntu n'ibyiyumviro bye, kimwe n'amarangamutima ye yose nk'urukundo mu moko yarwo narwo atandukanye, ubucuti, amahoro y'imbere mu mutima, intego ze n'ebyo ageraho uko abyakira ndetse n'ibindi muri uwo mujyo. Nyamara ibyo nabyo n'ibisobanuro bitahagije namba, kuko byinshi muri ibyo ngibyo kubigeraho nabyo byoroha cyane bibifashijwemo n'amafaranga. Hari ibyo byose bidafatika bitanaboneshwa n'amaso koko, ariko inoti zifatika zo zibasha gutuma bigenda neza cyane. Ibibazo nabyo bikomeza kuba byinshi kuri iyi ngingo. Wowe utuze ute amahoro ukayavana hehe udafite amafaranga? Inkondo nyinshi nazo ziranga burundu kubera ubukene no kubura amafaranga, nk'uko izindi nyinshi nazo zitagashobotse zibaho kandi zikemera cyane zigashobozwa kubaho n'amafaranga nabyo. Hanyuma mu buzima bwa buri munsi mwese y'iterambere tugezemo rijya kumera nk'irisangiwe na bose, aho usanga abantu bose kuva muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kugeza ikayonza bashaka kubaho kimwe, bakeneye ibintu bimwe barangije kwigenera ubwabo ko bitanga amahoro. Byinshi muri ibyo ngibyo nabyo biragurwa. Hera nk'ubwo ku mikino y'umupira w'amaguru ndetse n'ibitaramo by'imiziki, ibyo uko ari nabibiri biyoboye amarangamutima ya benshi hafi bose mu isi. Nyamara nta stade n'imwe cyangwa sinzi iberamo ibyo biro ruzinjiramo utishyuye n'ibyishimo bihenze ubwabyo kugira ngo bigereho byuzuye. Ntabwo wumva umupira ku iradiyo rugaje awusesengura cyangwa se ngo urebe kuri televiziyo bibe bihagije birangiriye aho ngaho, bigusaba gutega indege ukajya no kwirebera imipira nyabyo i Burayi, noneho ukajya nk'ubwo no mu bitaramo by'abahanzi mpuzamahanga bayoboye abandi mu muziki, cyangwa se ukava ku Gisenyere gukerekeza n'i Kigali cyangwa ukava i Kigali werekeza i Cyangugu. Ayo yose ni amafaranga agura ibyo byishimo biri no mu bya mbere bikenewe n'ijanisha rinini ry'abatuye isi. Bishima bate rero ku kigero kingana iki mu gihe ibyo byose bishobowe na mbarwa gusa muri bo n'amafaranga nyine badafite, bigasobanura ko ashyira umupaka no ku kigero bakagombye kwishimaho? Amafaranga rero agura ibyishimo mu buryo butagibwaho impaka kuri iyi ngingo. Ibyishimo bitarimo amafaranga ababivuga babikura hehe? Ababyigisha abandi bo bakababwira ko babarangira kubivana hehe?
kimwe mu bintu bikomeye ni ugusaza neza bya bindi byo kwigendera neza utanduranije cyangwa gutangire gusaba abo wimye cyangwa nanone kunaniza abawe ibyo byose bigezweho n'ingano y'amafaranga uba waregeranirije hamwe akaguherekeza mu zabukuru utagikora nibyo byeshemo no gutuza biherekeza abantu mumva icyo gihe uzageza mu bihe byo gupfa n'ubundo sabahubwo urwo rupfu kuza kukwanzuranya byihuse cyane kuko wararangije guhinduka nk'ikibazo cyangwa se umuzigo ku muryango mu buryo bumwe cyangwa ubundi abato cyangwa nabo ugiye gusiga inyuma bakinubira mu mitima yabo batabikwereka ngo banabyerure ariko ari uko bimeze bamwe bakiruhutsa cyangwa se bakaruhuka ari uko bagushyinguye nyamara ku mpamvu za kimuntu ziniyongeraho n'icyubahiro baba bagomba abakuru barirya bakimara mu mpuhwe bakugirira ariko bibavunnye cyane kandi nawe ububizi utishimye namba aho ngaho na mahoro no gutuza biba bibuzema amafaranga nta kindi ahari ibyo nabyo biragurwa ukeshema kugeza no mu busaza nyamara ibyo ngibyo birengwaho n'ubundi ukumva hataburi inyigisho ndetse n'ibibazo cyangwa se ibiganiro bimeze nk'ibitagifite icyo bimaze ari ukwijijisha gusa ukumva n'ubundi bagira batari ku amafaranga agura ibyishimo ubundi abandi ngo ntacyo amafaranga yaba mariye ndamutse ntatuje cyangwa ntishimye ute senyura utishimye kandi uyafite ubucuti se nabwura bugura urukundo se ruwehe se kutanagenda n'ubundi usaba abantu bose gukundana nabo abo mukundanye murakundana nyina abandi bakabireka amafaranga yawe ukayakoresha nawe wita kubawe nabo muhuza mukaba inshuti none ufite amafaranga yawe niba ngiyewe ntemera kuba inshuti nawe nge ndumwe bigutwaye ikibyo ngibyo mwisi y'abantu miliyari 8 zose nudakundana n'umwe suga kundana n'undi cyangwa se nabandamagana byo biragutwara iki ibyo byose bishobora no kujyana no guhangayitswa n'amaranga mutima ni ikibazo cy'imitekerereze mu gihe naka afite amafaranga ye na kamere wenda yamushuka imusunikira gushaka ko ibyo yifuza biboneka aho ngaho ako kanya kandi ku muntu umwe cyangwa abantu bamwe gusa ni kamere nyine nkuko n'abadafite amafaranga nabo bose batitwara kimwe amafaranga mu kinyejana cya 2021 ni nk'inkingi isi ubwayo yikaragaho n'urugendo rwayo kuri wowe rwaba mu biranteganyeshe cyane mu gihe nta mafaranga ufite yewe uretse nawe no kubihugwa ahubwo intambara y'ubu ngubu n'amafaranga kugeza ku gisasu kimwe cyonyine kigurwa za miliyoni z'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika abandi bakurimbuza utayafite wowe cyangwa se bayakurusha bo bashobora kubigura no kubikora ku bwinshi wowe utageraho bakanagutsinda cyane ahubwo niyo baba bakurenganya kandi ufite impamvu ubuhanga n'ubushake bwose bwo kwihagararaho ari kugatsindwa n'ubundi kuko nta mafaranga ufite ugakomwa mu nkokora gusa nyine nayo mafaranga n'intambara ikakunanira ku ngingo nk'iyi n'amafaranga aheruka gutsinda TPLF muri Ethiopia iyi ntambara ikomeza gushyirwa ku butaka ntishorwemo akayabo kagura drone z'ikirere na misile batari bashoboye kugura ubu baba bararangije guhirika kera ubutegetsi bwa Ethiopia baranabwisubije n'amafaranga abanya-Ukraine baterateranirizwa n'amahanga akagenda akayingayinga y'abarusiya mu ntwaro ubundi bakabasha guhangana n'igihugu cya kabiri gikomeye mu gisirikare mwisi amafaranga ashingiyeho hafi byose mwisi y'ubu n'ibyishimo bwabyo no kunyurwa byose birimo ni ku mafaranga bishingiye ikinyuranyo kibaho ku bantu ni kimwe cyonyine nuko kunyurwa kwabo gutandukana cyane bamwe bahitamo kutibonekeza no gukunda ibishashagirana rimwe na rimwe bitari na ngombwa cyane mu buzima bwa buri munsi nk'imodoka zikora za miliyoni nyinshi z'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika nyamara zikagenda mu muntu umwe utashyiramo n'igikapu kiremereye ngo zitamanuka zikagenda zikurura ibyuma biteye nk'amara yazo kuri kaburimbo cyangwa se nandone ngo bashirwe batambaye imikofi n'impeta bya zahabu zipima ibiro byinshi mu kayabo ka miliyoni z'amadolari aba ni squandras b'ikigero gihanditse cyane cyabo sinacyo gisobanuro muri rusange cy'ubuzima no kwishima nk'uko hari nabandi nabo banayagira menshi y'amafaranga bishoboka rwose ariko batabaho uko ngoko bakeneye kurya mu buryo busanzwe ngire no kuryama bagahugira no kubindi ugasanga rwose n'ingano y'amafaranga bafite itabakoze irya neno ngo bahore ku masoko biruka nk'abirunda ibikenewe n'ibitari ngombwa bagatuza n'ubundi hakaba abandi nabo bifitiye make yabo babanye nayo kandi batuje cyane bishimye kurusha benshi baba miliyoneri n'aba miliyarderi ariko abo bose nanone baba bayafite nyine ku kigero runaka naho abatayafite namba kandi bishimye abo ngabo ntabo niyo mpamvu imvugo y'amafaranga atagura ibyishimo yatekerezwaho izindi nshuro biravugwa gutyo gusa ariko bisesenguwe ntabwo ari byo kuvuga ko abayafite bapfa cyangwa bakarwara ko bakora impanuka n'ibindi cyangwa bakaryama ntibabashe gusinzira ibyo ngibyo bimeze nko guca umugani cyangwa se gutekereza hari nk'abana bato kuko ibyo ari ibintu rusange ngine ko biremwa atari n'abakene birebera izuba ahubwo iyo bibaye ahari hari n'amafaranga agahinda n'ishavu bisiga byaba kuri bona babo koroshywa mu buryo runaka nayo mafaranga
nawe se kandi nta na make hari amafaranga kwivuza no kubona ibyo kurya bidashoboka cyangwa bigoranye cyane bidasanzwe icyo gihe gitwenge no kumwenyura byonyine cyangwa se no guteteshanya mu by'inkundo utwo twiryo n'amafiyeri byose wabivana hehe ubuzima buterwa hejuru wowe igisa n'igikwiye kumvikanwaho wenda kuri iyo ngingo cyo ne kimwe gusa cyuko koko ingano y'amafaranga yo ntaho yahurizwa n'ikigero cyo kwishima cyangwa se ishusho ifatwa nko kubaho neza mwese ariko ubuzima bwo bushoboka henshi ubu ngo bumwese kubera amafaranga gusa nta kindi niba utanaye afite icyo gihe bushoboka gusa kuko hari ugufashisha make muye waba ubizi cyangwa utabizi bukicuma ariko uko byamera kose agomba kuba hari kungano runaka ubuzima bumeze nk'ubudashoboka kwishima nabyo ntabyo kandi nabwo nyene ntibugishoboka nta mafaranga nyene bamwe mu bafilozofe ba kera babandi bamenyekanye cyane mu bushobozi buhambaye bwo gutekereza koko gusumba abandi barimo abashinze ahubwo n'imisingi y'ubumenyi bw'ingenzi imibereho yacu ijyanishwa nayo kugeza n'ubu bakomeje kwamamaza igihe kirekire ubuzima bwo gusuzugura ibintu kwitarura abandi no kwibana hafi ubwawe ukigenga byisanzuye cyane ugatesha agaciro byinshi birimo ubutunzi ukabaho utyo noneho mu mahoro n'umunezero utagira ingano witarije kure cyane iby'abandi bashamadukira hafi ya byose ariko ibyo ngibyo n'ubuzima kenshi budashobora kujyana n'umuhamagaro wa bose bigenze bityo byarangira iterambere ryose mu ntamaze kugeraho naryo ridashoboka kuko aho ngaho nta internet wakenera kandi wabaho neza rwose wanagondagonda kandi amashami runaka y'ibice ahantu ku musozi ukibera aho ngaho ubundi ukabiba n'impeke runaka zikera nta nifumbire ukeneye ugasarura ukirira ugasasa ukiryamira ukibera aho ngaho nk'imyaka ijana rwose unoga mu mazi menshi cyane atemba ataraya wasaka nijoro ukicanira hakabona imyase ukavumbika n'umuriro ukawuhorana nta fakture n'imwe ya rege cyangwa se MTN na bagenzi babo cyangwa se ubukode bw'inzu runaka ngo hagiruza kuguhagarara hejuru akwishyuze cyombo budahagarara twese ibyo ngibyo twabishobora kandi ariko ntabyo dukora kuko abatuye isi ubwo ari ubuzima barenze kera ni n'ubuzima nyine budashobora guhinduka amahitamo ya benshi umuntu asiga imisozi y'itatu n'imibande yayo ubutaka bwera akajya mu mujyi gukodesha icyumba kimwe gito agahengekamo umusaya ashakisha amafaranga yikorera imizigo yaba yamurusha nta mafaranga nyine rimwe na rimwe aba adashobora kubona mu cyaro yasizemo iyo misozi yose Hari inyigisho nyinshi z'abafilozofe bamamaje cyane ubuzima butabarizwamo amafaranga kandi ngo buryoshye kuri benshi muri bo ibyo byari ibihe ndetse n'isi itari nk'iyi ngiye kuko ubuzima bwombi buramutse bugereranijwe mu mibereho zaba ari isi ebyiri ntaho bihuriye nyamara hari abandi bagenzi babo nabo b'abafilozofe nka Epicurus na Schopenhauer bo babibonye neza hakiri kare ahubwo bemeza ko amafaranga ari cyo kiguzi nyacyo cy'ibyishimo mu bwabyo uyafite ibisigaye byose na byaba bifite icyarimwe ibisigaye aho bagaragaza ko ari ikibazo cy'ikoreshwa ry'ayo mafaranga gusa n'uburyo hagacira ibintu ukakambura ibindi cyangwa ukabyitaza kuko nyine nta nako bifite byamamazwa gusa ko ngo ko mu bucuruzi bigambiriye kuyakumaraho nta kindi ibyo ubashije kubirenga ngo ntacyakubuza n'ubundi kwishimira akayabo k'amafaranga yawe wifitiye ubundi ukirinda no kuyifashisha no mu bitashoboka nk'aho ari ayawe yose y'umwese cyangwa se ari umwihariko wawe wenyine ari wowe uyagira uko ngo nirakusanga dukeneye amafaranga mu buryo bunyuranye twagira ingano yayimwe bamwe bagatuza abandi n'ubundi amahoro akaba ntayo kubera agaciro baha byinshi bitakagira amafaranga akagurwa ibintu by'ingenzi cyane mu buzima nk'amazi ibiribwa ku noti y'igihumbi kimwe gusa cy'amanyarwanda kugeza ku bitagira icyo bimaze namba byadushyizwe mu mitwe tukemera ko bihambaye ariko ntacyo bimaze nk'isaha kuko yitwa Rolex gusa igura amadolari miliyoni 17 zose iyo ubuzima bwiza no kwishyira mu bibona mwese ahitatse diyama zitaribwa zitagira icyo zikuvura kuko ari Rolex ya miliyoni 17 gutyo gusa kenshi aho uzabura umuntu ugowe cyane niba umutwe wawe ukubwira ko ndojya muri concert New York ukifotoreza yo kugira ngo abari mu rwabuye bakoma amashyi wishime kuri igitangaza ntubona ubuzima mu kuba waguze ibintu nk'amazi n'ibiribwa n'ibyishimo bihuzwa n'ibyingirakamaro by'agaciro nyako icyo gihe amafaranga nayo nta byishimo namba ushobora kuyagirana naho ubundi dusoza ibyishimo cyangwa icyo twita ubuzima bwiza no kubaho neza kugeza no kumaranga mutima menshi twagira ku bandi ibyo byose bifite fakture yabyo n'amafaranga abarika neza azwi bigura waba utunze ibikoresho bya Apple ukaba ugihangayikishwa n'amashaje rapfa buri kanya hari amakuru dafite iFix Technology Limited imaze imyaka irenga itanu ikemura mwene ibyo bibazo
ubu tuvugana kanda wa eshatu akadomo ifex akadomo rawa bikemuka ko kanya kubindi bikoresho byose bya Apple nta handi wabariza ni muri ifex technology limited we are Apple devices experts interneti ni imbuga zayo miliyari ebyiri zimaze kuyishingwaho ni henshi cyane wagira ibyo usoma ureba cyangwa wumva ariko hakaba n'imbuga zihariye kwazo kwiye gusura buri munsi nkurangiye wa eshatu akadomo isheja akadomo com amakuru agezweho cyane mu Rwanda no mu mahanga ubumenyi imikino n'imyidagaduro uradusanga kandi kuri Facebook na Twitter isheja akadomo com unaduhamagare kuri 0792 93 0582 082